Reka dutangire twitonze, ndetse sinema yacu ni njye namwe aracyari madema madimbi. Bamusenze uransoma, bamusenze uransoma, bamusenze uretse kunsoma, bamusenze uransomye, bamusenze abasenze bamuginga urimo aransoma akape gusa n'umutwe mu bigo dusoma mu ruhange w'umugabo. Filime iratangiye. Mr Madema ni 5 kwa 5, barimo ndihuta cyane. Abagabo bitangiye bisomana. Hey! Tangira, ndetse ibigabo bibiri byayobye inzira. Uretse Musenze nijye ujya imbere yabaye munini kandi uriya n'ikida menga aratwite. Hari abantu ureba ukuntu bateye ugasanga bateye nk'abadatekereza. Nk'uyu nguyu nta kindi, ni indya gusa. Gicunze ngo kirebere kimeze nk'igisuma kujya kure, wajya kure hose. Nta muntu tureba, reka tube twicaye turuhuke n'ikunda yanjye cana nararemye. Uretse we abuginga ndi boss, ntugafate boss ngo umukore madimi madimi. Ndashonje wangu, birakureba kanya gato mbongo, ndashonje wangu. Uretse gato harya we munda wapi cyakubwira. Reka maze mpamagare bakura mbere mundi bazane indya, bazizane dore bazana ubugari bwariwe karabaye, bazana akawunga hariya ni kampoto, ubugari babita kampoto we. Reka tujye ndetse gato ubuvuyi bukuru baburiye buretse kanzi nyabasenze aho nawe reka nguha kanimfa, fata ako kanimfa musenze karye neza cyane akajya bipfunze. Uretse nkwereke iyi nda mbi, iyi nda nini yishukuza, iyi nda nini yishukuza. Buretse we, buretse wangu, urarya narya arya acakuki acakuki indya barazire kurebe acakuki mukurikire nyine uzensigire acakuki mukurikize nsigire bana acakuki ya musenzi ureke ibi bizane kivanye mu kanwa, ibi nabyo ndabishaka. Uretse wangu, uretse gato akuki ingofero ahita yitwa ingomba kuri boga ibanza umundemburize chérie wambada acha musenze banze murembuze neza cyane ngo aha nibwo mureba cyane. Chérie we, muze mwe murakapfa, muze murakapfa gusa bangu karaduhamagaye turakapfa. Dore reba ibiginga bibiri nibi nabonye bisomana bisomana. Chérie, ndakwemera, ndakwemera nanjye ndabemera byatumye we data we birasomanye kabiri karabaye ibi se bipere ndakwemera yewe byarotaga sha isuka n'agataro wamusenze ukoze iki? Ndakwemera, ndakwemera, ndabemera nanjye yewe we ibirasoma uransoma musenze ururuka bamugingo umuntu mugabo kansoma ukapfa we ayi data we. Assalamu alaikum. Neri madimi madimba ndabakunda cyane muze. Assalamu alaikum, tayari managiye. I love you too much.